Ihebero wabita Mugisha Gilbert Keke Barafindinyo. Umwana kabisa wo mu batambyi kabisa wamwita Mugisha Gilbert Barafindinyo. Nembo Mugisha Dakura kufra basura b'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi abasura b'ikipe y'igihugu ya Zimbabwe bawukuramo ugarukira Mugisha Gilbert hariyo inyuma ya Sirifasi inyuma y'urubuga rw'amahina rekura inkuba rekura gari ya moshi yihuta rekura umurabyo kabisa rekura isho umuzamu arashya aravuga ati ntago najyaho ndashaje ku myaka 40 ndamutse nkurikira ishoti byaba bigoranye cyane. Gilbert Mwano ikipe y'igihugu y'u Rwanda kimwe Zimbabwe ubusa kabisa. Twavugaga tuti ni ikibazo cy'igihe ni ikibazo kufra kipe y'igihugu Zimbabwe imbere gato cyane burandwe Musaka kurandwe uburyo bw'ikipe y'igihugu Amavubi agiye kwitera Knowledge Musona n'utera imipira yose miterekano arizamura Fiacre Tabara Kaya Musona Knowledge Musona Knowledge ni utera imipira yose miterekano hariya rekura umupira uyu musore wa Udinese n'ubundi w'umurasta Jordan Semura shyira mariko n'umwari Fiacre aragoboka kubitwa n'umugeri Waritel aragucenga Waritel akoraho byenjuwe Fanuel kwa Gilbert Keve Biranga Keve utakaza Deka turebe batakashakisha Chirewa Tawanda isho what a savumadike savu za Marcin Bekari ari umunyezaho mwari Fiacre batukira muri Premier League nanjye nyina mu ya South Africa mupira utereka mu anzari ya kona kwa Kaneza byenjwe amukora nikosa hariya bawutanze buryo nanone bashakisha nde reka turebe ariza mukira ninde ni Barafinda arija muri Silva Mugisha Gilbert Barafinda yari mireba birariya yagombaga gukoreraho andi match yo irangiye u Rwanda rutsinze igitego kimwe Zimbabwe. Lelo cyatsinzwe na Mugisha Gilbert. Rero namwe nimuhweme kutwereka ko mudukunda mudukandire kuri subscribe nyabona mukande kuri subscribe